Ubushize twashoreje ku gice cya kabiri, aho ababyeyi b'aba bana bari bamaze kwigira inama yo kongera kujya kubata mu ishyamba nanone, ariko noneho bakabajyana mu ishyamba rya kure, mu ishyamba ry'Ingati. Iyo nama rero bayijyaga bibwira ko ntawe ubumva, nyamara Nyangufi byose yarabyumvaga. Amaze kumva ubwo bugambanyi aribwira ati: "Imana yankijije urwa mbere, izankiza n'urwa kabiri." Nuko araryama, ariko arara ataraye. Mu museso wa kare arongera arazinduka, agira ngo ajye gushaka twa tubuye. Nuko ageze ku rugi asanga barudadiye, abura uko abigenza, arahindukira asubira kuryama. Ntibyatinda umugabo abyutsa umugore we n'abana ati: "Nimubyuke, nimubyuke, tujye gushaka inkwi mu ishyamba." Nuko asa n'uwihanangiriza abana ati: "Muramenye, nimwongera kwigira indangare nk'ubushize, turongera tubasige mu ishyamba." Nuko abana barabyuka, barihumura, barangije nyina abaha agatsima ko kwica isari. Nyangufi ake ntiyakarya, ahubwo aratekereza ati: "Ubwo mbuze twa tubuye, ndaza gukoresha uyu mutsima." Nuko agashyira mu dufuka twe, aza atekereza ko ari buze kugenda awumanyagurira mu nzira iyo se ari buze kubanyuzamo, wenda ahari byazatuma bongera gushobora kugaruka iwabo. Nuko arangije awushyira mu gafuka ke, maze arinumira. Ubwo ababyeyi nabo baba bamaze kwitegura, bashyira nzira baragenda, ariko noneho banyura iyindi nzira. Bakigera mu ishyamba, Nyangufi atangira gufata wa mutsima we, atangira kugenda awumanyagurira mu nzira ise abanyujijemo. Barinda barigera rwagati aho se yashakaga kongera kubasiga nanone. Nuko bamaze kuyigeramo, ababyeyi baza kurabukwa akarari k'ahantu h'ikocori. Sinzi uko bongeye kureba ba bana ku jisho, maze bicuka muri ka karari, bisubirira imuhira. Abana basigara muri rya shyamba bonyine. Abana babonye babuze ababyeyi, bagira ubwoba cyane, kubera ko bari basigaye bonyine muri iryo shyamba. Nuko Nyangufi we ariko ntibyamukura umutima, kuko yari yizeye inzira iza kuza kubasubiza imuhira. Nuko abwira abakuru bati: "Nimuhumure, ndabereka inzira, munkurikire gusa, ndabereka inzira igera imuhira." Abajya imbere yizeye kuyoborwa na wa mutsima yagiye anaga, ariko ntakamenye ko inyoni zawiririye. Amara umwanya ashakisha aho yagiye awunaga, arahabura. Nawe atangira kugira ubwoba, ariko abihisha abakuru be. Nuko abana bazerera iryo shyamba ryose, uko bagendaga bakarushaho kuyoba no kuryinjiramo. Igicuku kimaze kuniha, haza kuza umuyaga batigeze bumva aho bavukiye. Noneho kubera umwijima barushaho gukuka umutima. Inyamaswa zarabikangaga, zikagenda zinyuranamo nabo hirya no hino, bakumva inkubi y'umuyaga bakagira ngo ni impyisi zihuma zije kubarya. Ubwoba burabica, noneho ntibaba bakibasha no kuvugana. Ntibyatinda imvura nyinshi iragwa, imbeho irabica, intoki zihinduka ibinya, inkuba zirakubita, abana bagwa igihumura. Batambuka bakagwirirana mu byondo, bajya kubona bakabona bagarutse aho bari bavuye. Mbega akaga! Nuko Nyangufi aribaza, asanga bakora ubusa. Niko kurira igiti agira ngo arebe ko hari icyo yarabukwa imusozi. Ageze mu bushorishori bwacyo, areba hirya no hino, maze arabukura umuriro unyenyeretsa hakurya y'iryo shyamba. Ahera ko aramanuka, ageze hasi rwa rumuri ntiyongera kurubona. Biramubabaza cyane, yumva bimuciye intege. Umuhungu muzima ajya imbere, bapfa kugenda. Nuko hashize umwanya babona basohotse mu ishyamba hafi ya rwa rumuri. Nuko bakomeza kuyobagurika barugana kugeza igihe bahagereye ku nzu rwari rurimo. Iyo nzu rero ikaba noneho ni iy'igisimba cyitwa Nyamuryabana, ariko umugore wacyo akaba ni umuntu. Nuko bakigera kuri iyo nzu barasuhuza, ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza, arasohoka, yigira ku muryango ngo arebe abo bantu baje icyo gihe abo ari bo. Arangije asanga ni abana beza cyane, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufi amutekerereza ibyago bagiriye mu ishyamba, arangiza avuga ati: "None twabasabaga icumbi, ejo tugataha." Umugore arebye utwo twana uko ari twiza, akubitiyeho no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'inyama z'abana nk'abo,. Abasubiza afite agahinda ati: "Ese bana banjye, none mwazanywe n'iki hano koko? Ubu se ndabaraza hehe ko uru rugo ari urw'igisimba, kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe?" Nyangufu arasubiza ati: "Nanone ni hahandi, nutaducumbikira impyisi ziraturya. Ikiruta ni uko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba, cyangwa se umudusabira imbabazi, ahari yazitugira ntaturye." Nuko Mukanyamurya abana agira impuhwe nyinshi cyane, yemera gucumbikira abo bana, yibwira ati: "Ubwo dufite inzu nini, ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye." Ubwo umugabo we Nyamurya abana yari ataratahuka, umugore ajyana abana mu nzu, abereka aho iziko riri barota imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritazeho intama yose yari ibikiwe Nyamurya abana aho ari butahukire. Nuko abana bagitangira kota, bumva ikintu gikubise urugi, kigira nka gatatu, ni Nyamurya abana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha ba bana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamurya abana akigera mu nzu, abaza niba ibiryo byahiye, kandi niba inzoga yari itaze bayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza, umugore amuzanira ya ntama, ariko Nyamurya abana bimwanga mu nda, akomeza kurehareha hirya no hino. Bigeze aho abaza umugore we ati: "Ariko wa mugore we, ko hano hantu kuri ubisibisi?" Umugore aramusubiza ati: "Ahari ni akanyana amaze gukuraho uruhu." Hashize akanya gatoya, Nyamurya abana yongera kubwira umugore we ati: "Hano hagomba kuba hari inyama mbisi." Ubwo ariko ijisho yendaga kuri mutoboza, yungamo ati: "Kandi ahangaha ndumva hanuka urunturuntu." Nuko ayo magambo ayavuga ahaguruka agenda aboneshe kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda, asanga abana bihishe munsi yacyo, maze ariyamirira cyane ati: "Nkwice kandi nkurye, mutarari inyama y'umwana w'umuntu." Abwira umugore we ati: "Ntureba ko washakaga kunshuka, wa mugore we w'ikivume? Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira gusa ni uko ushaje, kandi nkaba naramenyereye gutungwa n'inyama z'abana, bo baba bafite umubiri w'itoto. Ubu rero ngize amahirwe cyane, kuko hari abashyitsi bagombaga kuzangendera muri iyi minsi, none nkaba mbonye inyama nziza zo kuzabazimanira ntavunitse." Nuko umugore abuze uko agira ati: "N'ubundi nari nabakubikiye ngo umwe uzamurye ejo, abandi tuzabazimanira abashyitsi." Nuko Nyamurya abana agenda ashikuza umwe munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira icyarimwe imbere ye kugira ngo bamusabe imbabazi, ariko biba iby'ubusa, kuko yari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, yakomezaga kubacengezamo ibyiso bye byamurikaga nk'ibishirira, yenda gusoma ngo abamire bunguri. Bigeze aho aza kubwira umugore we ati: "Mba ndiyemo umwe nonaha, ni uko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufu utagira uko usa, ntawe uzawuvirira ye." Nyamurya abana yikanya ajya hirya, abaka igikota cye aragityaza, arangije afata n'igihoro cye aragikubira. Ubwo ba bana barareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota, igihe agiye kukidudubiza umwe muri bo, umugore agifata inyuma amucyaha, aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana ngo turyame, ko ejo uzaba ufite igihe gihagije? Have bari kuzabica ejo umaze kuruhuka." Nuko umugabo aramutwama ati: "Ceceka aho wa mugore we, ntuzi ko nindara mbishe ejo aribwo inyama zizaryoha kandi zikoroha?" Umugore nawe ati: "Ariko iyo sinda ni indogano. Ubona ko izi nyama zose ziri aha ejo uzaba wazimaze? Dore hariya hari inyana yose, intama ebyiri n'uruhande rw'ingurube. Ibyo byose ejo bizaba byashize." Umugabo ati: "Nibyo koko, noneho bazane ubagaburire bijute, batavaho bananuka nkazabura inyama nziza. Maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Nuko umugore yumva ibinezaneza bimuje ku mutima, ahera ko azanira ba bana ibiryo, ariko ntibashoboye kubirya kuko bari bakutse umutima. Naho Nyamurya abana yisubirira ku bitindi bye by'inyama n'ibibindi, ibyishimo byamusabye, kuko yari amaze kubona ikizamunezezanya n'abashyitsi be. Nuko ikirura kiranywa karahava. Intere y'umusinzi yigiraho, umugore ahirikira.